Yes, nk'uko mumenyereye, uyu nguyu ni Nsengiyumva muri kuvugana ahangaha ku Isoko Yeza. Noneho hari ikintu tugiye kurebaho gikomeye cyane, amakuru atangaje. Uzi ko hari abahungu bari kwihinduza ibitsina? Si n'ibitsina gusa, ahubwo mo barihinduza imibiri yabo, ugasanga amataye yabo, igituza cyabo, mbese imiterere y'ubuzima bwabo bwose bayihinduye, babaye abakobwa rwose. Uwo mwaherukanaga ari umusore, uyu munsi yabaye umukobwa. None rero sasa uribaza ngo ibi bintu bikorwa bite? Hari uwo bita Bobrisky. Uyu nguyu ni umunya Nigeria, yari umusore, akaba yaravutse iwabo baramubyara ari umusore, ariko igihe kigeze yadukwaho n'umwuka nakwita ko ari umwuka utari mwiza, ahubwo umwuka mubi wo kumva yuko atanyuzwe n'uko Imana yagize ute, yamuremye. Arangije yihinduza umukobwa. Ni ikizungerezi, yarihinduje aba ikizungerezi. Ariko nshuti bene data, ntabwo nababwira yuko mwakora ibyo ngibyo, ahubwo ni umwuka dukwiriye guhagarara ku nkike tukawirukana, kuko niba turi mu Rwanda, natwe ibihiga bariya turabyumva biri kure cyane, ariko natwe birimo biduhiga. Bamwita Bobrisky, ni umunyanigeria. Yihinduje, yaribagishije, ahinduka umukobwa kandi yari umusore. Ise na nyina bamubyaye ari umusore, ariko kubw'ibiguzi, kubw'ibihendo by'isi, yihindura umukobwa. Kugeza uyu munsi wa none ni umukobwa. Unamubajije yakubwira ko ari umukobwa, unamubonye wagira ngo ni umukobwa, kandi koko n'imiterere ye yose yarahinduye, yabaye umukobwa. Uyu munsi dutangiye tuvuga ku uyu nguyu bita Bobrisky. Ejo nzababwira undi, ariko ndagira ngo abasenga musenge cyane, kuko iminsi tugezemo ni iminsi itari myiza, ni iminsi iruhije. Ibi ngibi birenze n'igihe cya kera, birenze igihe cy'Isodoma na Gomora. Rero uri maso, komeza ube maso, ntusinzire, kugira ngo iyi myuka mibi ntigufate. Nawe musore, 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 uramenye, uramenye, gumana originalité cyangwa se imiterere yawe, naturalité, uko wavutse, uko Imana yakuremye ari kuguma. Ahangaha ni ku Isoko Yeza, niho uzajya wumva ibiganiro nk'ibi ngibi. Twari turiho tuvuga Bobrisky wo muri Nigeria. Ejo nzababwira n'undi nawe yahinduye imiterere ye nk'uko mubibona. Dore amafoto ye ngaya. Murakoze cyane, mukande subscribe kugira ngo dukomeze tubana.